bw'abahungu bakunda umugace. Tega amatwi gumve kimwe mu byutazi ukiri muri gisi uru rumuri rwayo hari impamvu nyinshi zatunyuza ku isi subushake bwawe kandi ni wabihizemo hari buye fatizo rigana kubisubiza urwanda rwa gasabo tukaba nka paradizo twubatse amajyambere mu basore n'abari twamaganira kude umwuka kubugwari ubuzima ni bworoshye nkuko benshi tubibona n'urugamba rukaze urwana no gutabona imyaka umaze ku isi mama neza kugizi ariko iyo usigaje ni kimwe mu byo twahishwe yankeb again. Yeah, this is Ila TV. Nkomimenyereye kora subscribe, komeze kurikirana ibiganiro byinshi cyane byiza. Niwa musore wanyu Ila Leje. Si umunsi turi kumwe na Young Kevin. Nkuko mumenyereye ni wa mupeti cyane wo muraperi ewanu zero up kabisa. Young Kevin nimeze gute? Ndashimira rugira nkene. Niko akundi meze neza. Watangiye dukubitira ku ya mirongo yawe myiza cyane. Imwe ngo urusha GASO G. Ngubukene bushire iterambere ryogere nkuko umuntu aburase ariko nabura shebuje muvandimwe ndashaka kumenya neza huje ni mwigobera igoye ahagorewe abagabo burya ko kakago kaba mwibahasha nkuko nawe umenya ikiminsi musigiye hari hunumuri n'umwijima bwa mbere aha bibibazo burya haba nibisubiza dusenyere umugozi umwe gushaka no gushobora kuko abajye inama n'Imana irabasanga yanken again. Yeah, Young Kevin, aha. Ese muri iminsi ufite nibe bikorwa ufite byiza cyangwa bishyashya ufite abanyarwanda? Ibikorwa byo ni byinshi ariko ubungu cyo nashyize hanze cyo ni indirimbo nakoranye na Generous 44 ni iri hanze ubungu nshyashya. Ndizera ko abantu bazayikunda nyine. Iyo ndirimbo waduha step y'uburyo wanywa wanyuzemo kuyanga indirimbo yatunganywa uburyo wamenyanye na Generous 44 uburyo mwakompoje uburyo mwahoye n'uburyo wabonye mwakoranyemo nyine twahujwe na producer Odilo kuranira limited nyine kuri studio Nyamirambo nagiye yo musanga yo producer ni waduhuje ahubwo ati mwakoranye indirimbo nyine numva ko yaba nziza muyikoranye ese indirimbo twitega amashusho yayo ryari cyangwa arahari ibyo bimeze gute amashusho yo muri iyi minsi araza nyine. Young Kevin nyuma yo guhura na GASO G iki kintu wungutse cyangwa kuva waganira nawe n'iki kintu wakuyemo nk'ubwenge cyangwa se wenda wabonye nta kintu wugeze kura? Sinzi icyo nagusubiza kubwira ibyo bya GASO G byo ariko ibyo nungutse mfite ibyo nungutse ku giti cyanjye. Young Kevin ubu ngubu aritegura kujya mu wundi mwaka cyangwa muri 2020 ni nakaye gashya cyangwa ni utuye tuntu ufitiye abanyarwanda twinshi cyane ibitaramo ese bakwitege hehe nihe bagomba kuzakubona ese social media ukoresha uractive bimeze gute byo? Social media ndahari kandi ibikorwa byo muri 2020 urabyumva ko iminsi igenda yicuma nyine nako umuntu yaguka mu bwonko bizere ko ibikorwa byo nzabazaniya byinshi kandi byiza. Young Kevin andi ma featuring ateganye cyangwa bari muri studio nayahe? Zindi featuring mfite yindi narasora niyo umuhanzi bita Riporo nayo izindi ni zanjye gusa kandi ndateganya wenda ko nazabona izindi featuring nziza. Ese Young Kevin ajya aririmba ku njyana zijyanye n'urukundo? Sindabitangira kuririmba iby'urukundo aho wenda ndateganya ko nazabiririmba bitewe. Iyo ubonye abaraperi babiririmba baririmba urukundo bataririmba ubwo buzima bwabo no ku muhanda ubafata ute cyangwa wumva wowe kuri wowe ubyumva gute? Abaririmba n'ubundi nta kazi nka kandi si bibi bakomereza aho ngaho nyine kandi ngiye ku giti cyanjye ndanazikunda izo ndirimbo. Waduha kapera ku ndirimbo yawe na Generous
maneno ni mzuri ya Kevin Simpaha sura ya kompaya sichezi na malaya hip hop twazankunda rufati donuruhe basandi bacu bazwi ubu bakugisari tuba ku biti incudo nkako badahari kibuga nanje ni jide mu kudama sari ariko nami harding ibintu ni tayari bikora no mutima sudukundo gwadadi ako mutima kunza mataguriranwa itabi gihango cyanje niki nasinyanye n'injyana ibyamakuci nanga ubona detse umwanda gahunda ni injyana muri beat zica na mbere yuko mvuka umuvije yaratinye maze gishye inama ngurutoni na dabwa atujyigije kuza mwite beat killer ya kemdi killer sinyamba de bande gahunda na giteri muri beat zica ya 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 ufite imirongo myiza kabisa ya Kevin aha yang Kevin mu muri kariyeri ya music watangiye umaze kugira ngo muri studio zingahe studio neshatu studio maze kujyamo neshatu yang Kevin derukana tuvugana ku kintu kinyanye na manager ese manager yarabonetse cyangwa byo bihagaze gutungu manager ntaraboneka ariko mfite abamfasha nyine bisanzwe manager we nkoni nka manager nifuza we saraboneka kugeza ubu ngubu wifuza nka manager umeze ute manager nyine waneze imbere gateza n'ibikorwa byanjye imbere kujya nshaka isoko ry'umuziki wanjye uvuze manager gushakira isoko ry'ibikorwa byawe ubu ngubu ibikorwa byawe apart yo kuba umuntu yabisanga YouTube cyangwa Instagram ibitaramo ufite cyangwa umaze gukora ubu ngubu muri 2019 turi kurangiza ni ibihe ni nka bingahe ibitaramo byo si byinshi ibitaramo nakoze bibiri umwaka wa 2019 mu mezi make atambutse ni ibitaramo bibiri maze gukora ya Kevin turi gusoza kuri Ila TV gira ikintu saba abantu bagukurikiye ndetse n'abakunzi bawe hano kuri Ila TV ubundi dusoza n'abashishikariza gukora kuri gukora subscribe kuri Ila TV kandi yang Kevin nabasaba gukomeza bagakurikirana umuziki wanjye kandi ndabifuriza noheli nziza n'umwaka mushya ku banyarwanda bose akoze cyane kwitabira utumire bwa Ila TV urakoze namwe tega matwi gumve kivuga mwarahejwe kuryama kuti gende